Amahame y'ukwemera y'abatisita bavuguruye yo mu 1689 igice cya gatatu amateka y'Imana. Igika cya mbere, Imana yagambiriye muri ubwayo kuva kera kose ibintu byose bibaho n'uko bizagenda. Umugambi w'ubwenge bwayo no kwera kwayo bw'ubushake bwayo bwite nk'uko yabigennye mu buryo budahinduka. Nyamara ibikora ku buryo Imana atari isoko y'icyaha ndetse nta n'ubufatanye igira muri cyo, ndetse ntabwo ibangamira umudendezo w'ibiremwa, ndetse uruhare rw'ikiremwa mu bikorwa byose ntabwo ruvanwaho n'umugambi w'ubushake bw'Imana, ahubwo umudendezo w'ikiremwa urakomezwa, ariho hagaragarira ubwenge bw'Imana mu kugena byose ndetse n'imbaraga n'ubudahemuka bwayo mu gusohoza imigambi yayo. Ibyanditswe byera byo gusoma ni muri Yesaya igice cya 46:10, Abefeso igice cya 2:11, Abaheburayo igice cya 6:17, Abaroma igice cya 9:15-18, Yakobo igice cya 2:13, Yohana 1 igice cya 2:5, Ibyakozwe n'intumwa igice cya 4:27-28, Yohana igice cya 19:11, Kubara igice cya 23:19, ndetse n'Abefeso igice cya 3:3-5. Igika cya 2, nubwo Imana izi neza ibizaba ndetse n'ibyaba mu gihe kizaza mu bihe ibyo ari byo byose, nyamara ijya gutegura umugambi wayo ntiyabitewe n'ubwo bumenyi yari ifite bw'ahazaza. Ibyanditswe byera byo gusoma kuri iki gika ni ibyakozwe n'umwe igice cya 15:18, Abaroma igice cya 9:11, 13:16-18. Igika cya 3, umugambi w'Imana wo guhishura icyubahiro cyayo, abantu bamwe n'abamarayika bamwe batoranyijwe ndetse bategurirwa kuzahabwa ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo, kugira ngo ineza y'ubushake bwayo ishimwe, nuko abandi bose barekerwa gukora ibyaha byabo ngo bacirweho iteka ribakwiriye ngo icyubahiro cy'ubutabera bwayo gishimwe. Ibyanditswe byabyo gusoma kuri iki gika ni muri Timoteo 1 igice cya 5:21, Matayo igice cya 25:34, Abefeso igice cya 5:5-6, Abaroma igice cya 9:22-23, ndetse no muri Yuda igice cya 4 igice cya 4:4. Igika cya 4, abo bamarayika n'abantu batoranyirijwe ndetse bakagenerwa ubugingo batoranyijwe by'umwihariko ndetse mu buryo budahinduka, ndetse umubare wabo urahamye kandi uzwi n'Imana ku buryo utakwiyongera cyangwa ngo ugabanuke. Byanditswe byaba byo gusoma kuri iki gika muri Timoteo 2 igice cya 2:19, Yohana igice cya 13:18. Igika cya 5, abo bantu batoranyirijwe ubugingo buhoraho Imana yabatoranyije mbere y'iremwa ry'isi, nk'uko umugambi wayo w'iteka kandi udahinduka uri, ndetse nk'uko inama zayo n'ineza y'ubushake bwayo byahoze, ngo bahabwe ubwiza bw'iteka muri Kristo ibitewe n'ubuntu bwayo n'urukundo rusa, kuko nta mpamvu yagendeyeho cyangwa ikizabonye muri bo mbere yo kubatoranya yayiteye kubikora. Ibyanditswe byaba byo gusoma na Abefeso igice cya 4:4-11, Abaroma igice cya 8:30, Timoteo 2 igice cya 4:9, Abatesalonike 1 igice cya 5:9, Abaroma igice cya 9:13-16, ndetse n'Abefeso igice cya 2:5-12. Igika cya 6, nk'uko Imana yiteguriye intore zayo ubwiza, ni nako mu mugambi wayo w'iteka kandi udahaswe w'ubushake bwayo yagennye inzira izanyuzamo ubwo bwiza, ari naho abatoranyijwe nyuma yo kugwa muri Adamu bacunguwe na Kristo agahamagarirwa kwizera Kristo na Mwuka Wera ubakoreramo umurimo mu gihe cyagenwe, agatsindishirizwa bakagirwa abana, bakwezwa
ndetse bakarindirwa mu gakiza n'imbaraga z'Imana kubwo kwizera. Niyo mpamvu uretse abatoranyijwe bonyine, nta wundi wacunguwe na Kristo ngo ahamagarwe, atsindishirizwe, agirwe umwana, yezwe ndetse akizwe. Ibyanditswe bya byo gusoma kuri iki gika muri Petero wa mbere igice cya mbere umurongo wa kabiri, Abatesalonike ba kabiri igice cya kabiri umurongo wa 13, Abatesalonike ba mbere igice cya gatanu umurongo wa 9 n'uwa 10, Abaroma igice cya 8 umurongo wa 13, Abatesalonike ba kabiri igice cya kabiri umurongo wa 13, Petero wa mbere igice cya mbere umurongo wa 5, Yohani igice cya 10 umurongo wa 26, Yohani igice cya 17 umurongo wa 9 ndetse na Yohani igice cya 6 umurongo wa 64. Igika cya 7. Inyigisho y'ubwira ubukomeye bwo gutoranya kw'Imana ikwiye kwigishanwa amakenga no kwirinda by'umwihariko, kugira ngo abashakisha kumenya ubushake bw'Imana mu ijambo ryayo ndetse n'abaryumvira bahamirizwe muri uwo murimo ko batoranyijwe koko, kugira ngo kandi inyigisho batere ishimwe gutinya Imana no kwitangarira, hamwe no guca bugufi, kuba amaso no guhumurizwa gusendeye kubumviye ubutumwa bwiza bose n'umutima utaryarye. Byanditswe bya byo gusoma kuri iki gika ni Abatesalonike ba mbere umurongo wa igice cya mbere umurongo wa 4 n'uwa 5, Petero wa kabiri igice cya mbere umurongo wa 10, Abefeso igice cya mbere umurongo wa 6, Abaroma igice cya 11 umurongo wa 33, Abaroma igice cya 11 umurongo wa 5 wa 6 n'uwa 20, ndetse na Luka igice cya 10 umurongo wa 20.